iyo ndi gusoma inkuru ntekereza kubura icumbi kw'Imana hano ku isi, ntekereza kubura icumbi kwa Kristo mu isi yaje gutabara. Hari igihe aya maso yacu areba nabi agafata uwakadukijije akamwigizayo, akikururiraho utazagira icyo atumarira. Hari igihe aya maso yacu adushuka, noneho ugasanga ubuzima bwacu tubukuruyemo ibyago, twirukanye ibyiza. Ariko hari ikintu cyabaye muri iyi minsi, nuko abantu bamuhaye icumbi mu nzu barimwima mu mitima. Ubu noneho vajo niriho ntago ari yo gutuma izina rya Yesu ritavugwa, ni izina ryahindutse izina ry'ibirori ariko ntiryahinduka izina ry'ubuzima. Ndashaka ngo utekereze neza ahantu wamwakiriye mushyira. Ese arahari, ari mu buzima bwawe cyangwa ari mu birori? Ubutumwa ushatse mu buzima bwawe twamubona, cyangwa wamutuje mu birori, wamutuje mu bintu bisanzwe, wamutuje ku itariki 25 z'ukwa 12. Kristo murakoze cyane nshuti bakunzi bagakiza TV, tubahaye ikaze mu kiganiro ubutumwa bukiza. Muri kumwe na Herve, turagusuhuje aho uri kandi tugushimira kwemera gufata umwanya ukaza kubana natwe mu ijambo ry'Imana. Imana iguhe umugisha. Nyemera rero tujyane mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Luka, ibice bibiri, duhere ku murongo wa mbere twumve neza icyo Imana ishaka kutubwira uyu munsi. Reka dusome muri Luka ibice bibiri guhera ku murongo wa mbere. Haranditse ngo, nuko muri iyo minsi itegeko riva kwa Kayisari Augusto ngo abo mu bihugu bye bose bandikwe. Uko niko kwandikwa kwa mbere kwabayeho Koronelio ategeka Isiriya. Bose bajya kwiyandikisha, umuntu wese ajya mu mudugudu w'iwabo. Yosefu nawe ava i Galilaya mu mudugudu w'i Nazareti ajya i Yudaya mu mudugudu wa Dawidi witwa i Betelehemu, kuko ari uwo mu nzu ya Dawidi no mu muryango we, ajya kwiyandikishanya na Mariya uwo yari yarasabye wari utwite. Bakiriyo igihe cye cyo kubyara kirasohora, abyara umuhungu w'imfura, amworosa imyenda y'impinja, amuryamisha mu muvure w'inka kuko bari babuze umwanya mu icumbi. Yesu ashimwe mwene data. Muri aka kanya tujye kuganira kuri Noheli y'i Betelehemu. Ushobora kuba uzi Noheli, kandi ushobora kuba uyibona uko abantu bayitegura, uko igenda muri iyi minsi, uko abantu bagerageza gukora ku buryo bumva muri bo bijije Noheli. Ariko muri aka kanya tugiye kureba ukuntu Noheli y'i Betelehemu yagenze, tugiye kureba ukuntu icyo twizihiza cyatangiye. Ndagira ngo unyemerere dusengane. Mana nziza, mana nzima, ugize neza cyane kubwa aka kanya keza. Ugize neza cyane Mwami Imana ku gakanya duhaye. Ugize neza ko udukunda Mwami Imana, uduhaye ijambo ryawe. Turakwinginze bana natwe, vugana n'imitima yacu Mwami Imana. Turakwinginze kugira ngo ijambo ryawe rimanuke ari igisubizo cy'imitima yacu, rimanuke ari igisubizo mu buzima bwacu, rimanuke riduhugura, ridukomeza kandi rituyobora. Dusenze twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Urakoze cyane mwene data, dukomeje kugushimira cyane kwemera gufata umwanya wo kubana natwe muri aka kanya. Rero nk'uko twabivuze, tujye kuganira kuri Noheli y'i Betelehemu. Uyu munsi wa none dufite ukuntu twizihiza Noheli, dufite ukuntu dutekereza Noheli, dufite ukuntu mu bitekerezo byacu tuzi Noheli, dufite ukuntu tunabibona hano hanze, ukuntu abantu bayitegura, ukuntu abantu bahana gahunda, bati wa munsi mukuru duteganya ni ukuri byaba byiza ubaye kuri Noheli kugira ngo tuzabe twishimye, haba habaye amakonji, abantu benshi batari bujye ku kazi, ubundi
abantu bishimira kuba hamwe n'imiryango yabo bishimira kunezerwa uko nguko niko abenshi muri iki gihe babari gutegura noheri yabo bari babari gutegura ukuntu bari bwizihize noheri uyu munsi rero turakomeza gusoma muri iki gice cya kabiri cy'ubutumwa bwiza bwaruka turebe neza ukuntu noheri I Betlehem yari imeze hari ukuntu imiji nimwe biziza noheri rwose si gitangaza kwa kumva imiji itandukanye y'isi ukuntu bizihije noheri noneho no muri ibi bihe turimo hari ukuntu ibyo byo byose abantu bariyeranja bagashaka ukuntu uwo munsi udasanzwe uwo munsi w'ibyishimo bawizihiza tugiye kureba rero noheri y'i Betlehem ukuntu yari imeze nk'uko twasomye hano muri ibice bibiri by'ubutumwa bwiza bwaruka tubona ukuntu noheri yari imeze hano ukuntu Yesu yaje mu isi kuba Kristo niyo noheri yacu ubundi ntago noheri ari umunsi ntago noheri ari umunsi runaka ni nayo mpamvu nubwo tuzi neza yuko kiriya gihe kuri 25 z'ukwezi kwa 12 atari wo munsi nyakuri Yesu yaba yaravutseho twebwe nk'abakristo ntago dutinda ku munsi twita ku cyo Yesu yadukoreye twita ku buzima yatwuzaniye kuri twebwe rero tubona cyane noheri nk'ubuzima kuruta kubona nk'umunsi niyo mpamvu twizihiza rwose ubuzima bushya twabonye twizihiza rwose ibyo Yesu yakoze mu buzima bwacu reka twihute rero turebe kuri noheri y'i Betlehem ukuntu yagenze bavuga ko ngo cyari igihe kibarura cyari igihe cyo kwiyandikisha bavuga ko ari umwami Kaisari Augusto yategetse ko habibarura muri icyo gihe bene data cyari igihe kibarura cyari igihe gisanzwe abantu batekereza ko ari ibarura risanzwe ariko Imana iyo yari iri kuzuza icyo yavuze Imana yari iri kuzuza ijambo yavugiye mu kanwa k'abahanuzi Imana yari iri kuzuza ku mwana wayo azavukira I Betlehem ubwo rero icyo gihe kibarura cyatangiye guhindura ibintu ibintu byarahindutse bitegeka ko umuntu ajya mu karere cyangwa se mu mudugudu yavukiyemo ahantu yitwa iwabo bituma rero ibyo ngibyo byabaye impamvu ikomeye ituma Yosefu wari bize I Nazareti ari ku kazi nk'uko abantu benshi murabizi bakunda kuva mu aho bavukiye bakunda kuva ahantu bavukiye mu cyaro bakaza gushaka ubuzima mu mujyi umugabo witwa Yosefu nawe yari bize ku kazi yari afite ubukwe yari yarasabye ari ku bukwe nyirizina butaraba noneho atangira ndatekereza ko nk'ubu ngubu ubigeranye nko muri iyi minsi uramutse warasabye ari kuri gutegura ubukwe birumvikana waba uri gushaka amafaranga yo kuzakora mu bukwe ukuntu utegura ubukwe ubukwe bwa kiriya gihe hari gihe bwatindaga bukamara n'igihe rero cyari gihe cyo kuba bize ku kazi cyari gihe cyo Yosefu yari bize ku kazi ku buryo ikintu cyagombaga cyonyine kumukura ku kazi ni itegeko ryitwa ibarura ryo kujya kwiyandikisha iwabo ubwo yari ari muri icyo gihe rero kibarura nibwo yajyanye n'umudamu yari yarasabye nk'uko Bibiliya yatubwiye hano aramufata aramujyana ndagira ngo utekereze ni abantu bapangaga ubukwe haziramo iby'ibarura havamo kwimuka kuva aho bari bajya mu mudugudu uwo Yosefu yavukiyemo kuko Bibiliya yatubwiye neza aho umwanditsi yabyanditse neza aravuga ngo Yosefu ajya mu mudugudu wa Dawidi kubera ko niho yakomokaga kwa Dawidi ibyanditswe n'umuhanuzi birasohora ariko mu by'ukuri ukuntu byasohoye hari umukozi w'Imana witwa Ibarura niwe watumye ibyanditswe bisohora ndagira ngo rero mwene data wumve neza noheri y'i Betlehem ukuntu yabaye hari iyo Imana yavuze ikintu iyo Imana yategetse ikintu hari ibintu bigenda biba ku mpande ariko bishaka gukusanyiriza hamwe bya bindi Imana yavuze kera
kugira ngo bisohore uyu munsi wa none. Imana yakoresheje umukozi wayo witwa Ibarura. Kuko Ibarura ntekereza ko ntekereje ukuntu Yosefu yari bize kiriya gihe. Byari bigoye cyane kumukura ku kazi, ku buryo nawe yagiye azi ko agiye mu Ibarura risanzwe, ariko Imana yari iri kuzuza umugambi wayo. Ikintu cyantangaje cyane muri iki cyanditswe mwene data nuko ngo niryo barura rya mbere ryari ribayeho, ntabwo ari barura ryasimburanwaga ku ngoma y'uriya mwami, ahubwo yategereze kurikora ubwa mbere kiriya gihe. Noneho bituma umugambi w'Imana isohora n'iby'umuhanuzi yavuze bisohora. Yosefu aragenda avigarira aho yari ari I Nazareti, ahantu yashakishirizaga ubuzima, ajya I Betlehemu mu mudugudu w'iwabo, ahantu ntekereza ko abantu bari babazi cyangwa se yari afite umuryango cyangwa se kuko ariho yakomokaga abantu bari bamuzi benshi cyane. Abantu bari bamuzi, abantu kiriya cyari igihe ngira ngo cyo kuvuga ngo Yosefu amakuru yawe twari twarakubuze iminsi myinshi, ubuse uragera kuki? Noneho yari afite n'inkuru nziza yo kubereka, yari afite no kubereka ko ataje wenyine, yagiye ari umusiribateri ariko yari agarukanye n'umuntu bagomba kubana ubuzima bwe bwose. Icyo gihe rero kuri Yosefu ntekereza ko yari agiye mu muryango yisanga, ariko ntago ariko byagenze. Ni ukuvuga ngo Noheli y'i Betlehemu ntabwo yari umunsi mukuru, yari umunsi wuzuyemo navuga nk'imbogamizi nyinshi. Uyu munsi wa none mwene data tugiye kwizihiza Noheli mu bihe bikomeye, tugiye kwizihiza Noheli mu bihe bigoye, tugiye kwizihiza Noheli mu gihe wenda ibirori bidashyigikiwe cyane kubera ibihe turimo. Ariko ndashaka kukubwira uko Noheli ibihe bigoye bitayibujije kuba I Betlehemu. N'uyu munsi ntago byakakubujije kwizihiza Noheli neza, kuko Noheli irenze umunsi mukuru, Noheli irenze ibyo dutekereza, irenze imyenda mishya, irenze inkweto zisanzwe tugura kuri Noheli, irenze ibyo dutekereza ibyo ngibyo. Kuko hari akiragiye hariho imbogamizi nyinshi cyane, hari hariho ibintu bitandukanye byinshi cyane, hariho urujya n'uruza rw'abantu, abantu bamwe bava hirya no hino basanga uko hari abahavaga, hari n'abagendaga. Ni ukuvuga urujya n'uruza rw'abantu rwatumaga impinduka nyinshi zibaho, ariko ibyo byose ntabwo byashoboraga guhagarika umugambi w'Imana. Mwene data ndagira ngo nguhumurize, ubwire ko umugambi w'Imana uko byabimeze kose urasohora. Umugambi w'Imana uko byabimeze kose Imana igera ku cyo yavuze, igera ku cyo yashakaga. Yosefu rero ageze iwabo, njyewe nibwiraga ko byari ibyishimo, abantu bagombaga kumwakira nk'abantu wenda bamukumbuye, abantu bagombaga kumwakira nk'abantu bamufitiye urukundo. Ariko ijambo ry'Imana ntabwo ariko riri kutubwira, riratubwira ko akigerayo igihe cyo kubyara cyahise kigera. Ni ukuvuga ngo igihe cyo kubyara kigeze, nta kundi umwana yagombaga kuza, buri igihe icyo cyageze umwana aravuka. Noneho Yosefu atangira gushakisha ahantu bashobora gucumbika. Bibiliya rero yatubwiye ngo nuko umwana aravuka aryamishwa mu muvure w'inka, ngo kubera ko hari habuze umwanya mu icumbi. Umva situation Noheli y'i Betlehemu yabereye, umva ukuntu ibintu byari bimeze. Ni igihe umugabo ndatekereza ko kugeza ubwo bafata icyemezo cy'uko umwana avukira mu muvure w'inka, nta kuntu batari bagize kugira ngo ibintu bigende neza umwana avukira ahantu heza. Ariko wenda kubera abantu bari baje mu giturage cyangwa se iminsi mikuru n'abantu bari barimo, ibyo ngibyo byo gutanga amacumbi bishobora kuba bitarashobotse, umwana avukira hariya, avukira mu muvure w'inka ngo bamworose utwenda tw'impinja, bamuryamisha ahantu mu muvure w'inka. Aho ngaho niho Kristo yavukiye. Mwene data,
iyo ndi gusoma inkuru ntekereza kubura icumbi kw'Imana hano ku isi, ntekereza kubura icumbi kwa Kristo mu isi yaje gutabara. Hari igihe aya maso yacu areba nabi agafata wakadukijije akamwigizayo, akikururiraho utazagira icyo atumarira. Hari igihe aya maso yacu adushuka, none ugasanga ubuzima bwacu tubukuruyemo ibyago, twirukanye ibyiza. Aba bantu rero b'i Betlehemu, nguko ukuntu ibintu byagenze. Yesu Kristo neza yabuze umwanya mu icumbi. Ubu rero iyo nsomeye inkuru nanone ntekereza kuri Yosefu cyane, kubera ko yabaye bize ibarura n'iryo ryamukuye Nazareti aho yari yagiye gushakira amafaranga. Ntekereza kuri Mariya noneho. Ntekereza Mariya ubwo yakiraga ubutumwa buzanywe na Gabriel avuye mu ijuru amubwira ati ndi marayika w'umwami Imana, dore ukuntu ibintu bizagenda, uzasama inda. Agatangira gusobanuza akavuga ngo ibyo bizaba bite se ko ntarabonana n'umugabo. Marayika akamusobanura akamubwira ati umwuka wera azakuzaho, ubwiza bw'Imana buzagutwikira, uzabyara umuhungu uzamwite Yesu. Icyubahiro cy'Imana, ubwiza bw'Imana bwari aho hantu. Nuko marayika yavuganye na Mariya. Ngereranya rero marayika uvugana na Mariya, marayika na Mariya, noneho nkakurura icyo kiganiro bavuganye gitangira umugambi w'Imana, noneho nkatangira kubona Yesu mu muvure. Rero hari ukuntu biba bigoye cyane kubona marayika ukomeye, marayika uhambaye, ukabona noneho n'ibintu biri kuba aho Yesu Kristo yabuze icumbi. Ku Mana ishobora byose, ku Mana igira neza, ku Mana y'inyembaraga, iraje Yesu Kristo umwana w'isezerano, amasezerano y'Imana atanzwe mu cyubahiro gikomeye. Marayika yamanutse agiye gusohora, asohorera mu muvure. Ntekereza ukuntu Mariya yatekerezaga. Ndibwira yuko ashobora kuba yaribukaga marayika amuganiriza. Sinzi ukuntu Mariya yabihuje, agahuza isezerano ry'Imana nkuru yaremye isi n'ijuru n'umuvure umwana aryamyemo. Kubera ko impamvu yaryamye mu muvure ntago ariho bashimye, ntago ari ibyo byiza bari bahisemo, ashwe ni ukubera ko icumbi ryari ryabuze ahantu hose. Ntekereza rero isezerano rinini ry'Imana ryasohoreye ahantu hato cyane kandi hacishijwe bugufi, hasuzuguritse. Mwene data, ndabizi ko nawe mu buzima bwawe ufite ibintu Imana yakubwiye byinshi cyane. Hari igihe rero dutekereza ko ukuntu Imana iduha amasezerano manini cyane, ubwenge bwacu bukadutwara ahantu hatariho haho azasohorera. Hari itandukaniro rinini cyane hagati y'Imana isezeranya naho isezeranije, ndetse n'ukuntu ibisohoza n'uko ibishohoje. Rero uyu munsi wa none ntuzagwe mu mutego wo gushakira Imana ahantu hanini gusa. Ndagira ngo nkubwire ngo na hato Imana irahaba. Iyi Noheli y'i Betlehemu ntago yabereye mu giterane muri stade, ntago yabereye ahantu abantu baririmbaga indirimbo, abantu bateranye buzuye bishimye. Ni Noheli yabereye mu muvure. Ndagira ngo nkubwire ngo naho ngaho uri mu nzu yawe, uri ku Gakiza TV, ubuzima bushya bwavuka mu mibereho yawe. Naho ngaho uri kubera impamvu zitandukanye, ntibizakubuze ko ubona ubuzima bw'Imana mu buzima bwawe, ntibizakubuze kwigaragaza kw'Imana
ntibizakubuze kubona Imana nubwo waba uri mu buzima bucishijwe bugufi, ntibizakubuze kubona Imana nubwo waba udafite ibya mirenge. Ntago byasabye Yesu ibintu byinshi kugira ngo avuke, byasabye igihe cy'Imana kugira ngo kigere, Uwiteka yigaragaze, isi igendererwe. Ubwo mu isi nta bantu benshi bari bahari, Imana yahagurukije ingabo z'abamarayika ziraririmba. Mwene data, ndagira ngo nkubwire ngo ushobora kudashyigikirwa n'abantu hano mu isi, ariko ndagira ngo umunsi umwe uzahagarare utere ijuru kuririmba. Hari ingabo zo mu ijuru ziba ziririmba ku bwawe mwene data. Hari ingabo zo mu ijuru ziba ziririmba ku bw'umuntu wese uri mu mugambi w'Imana. Umugambi w'Imana rero ntukagire ikibazo ngo bizagenda gute, bizagira gute. Icyo tuzi neza nuko ibarura rishobora kuba, ibintu bitandukanye bishobora kuba, ariko nta kintu na kimwe cyahagarika umugambi w'Imana. Ntago biterwa nuko abantu baguhaye icumbi, ntago biterwa nuko abantu bakweretse neza, ntago biterwa nuko abantu bakweretse urukundo rwinshi, biterwa nuko Imana icyo yavuze kigomba gusohora. Aho cyasohore ahari hose, uko byagenda uko ariko kose, Imana irigaragaza. Ndagira ngo nkubwire mwene data ngo ukomeze muri ibihe bitoroshye, muri ibihe bigoye. Reka ubuzima bwa Yesu Kristo ube mu buzima bwawe. Reka ubone Imana ku rwego rutangaje nubwo uri guca mu bihe bikomeye. Reka ubone Imana. Reka mwene data ubuzima bwawe bwuzure Imana. Iyo rega niyo noheri yacu, ni Imana muri twebwe, ni Imana yavuye mu ijuru ikemera kubana natwe abantu. Ntabwo nshaka ko dutinda cyane, ndashaka ngo utekereze ikintu bita kubura umwanya mu icumbi. Uyu munsi birashoboka ko rwose abantu baboneye noneho Yesu ukurikije ukuntu ibiti biba biri ku mihanda, ahantu hose imihanda yatse, ukurikije ukuntu abantu babitangaza cyane, ukurikije ukuntu abantu bishimira ko noheriraje. Reka tekereze neza yuko wenda mu nzu zabo haboneka icumbi. Reka dutekereze dushingiye ku buryo noheri yitegurwa, dushingiye ku buryo amakado menshi agurwa, dushingiye ku buryo hagurwa n'imyenda mishya, ndetse n'umuntu udaheruka mu rusengero akajyayo. Reka twizere neza yuko wenda mu nzu z'abantu haboneka amacumbi. Dushingiye ku mashusho abamanitse mu nzu z'abantu, amagambo meza yanditse ngo Yesu ni umwami, ibintu nk'ibyo ngibyo bigenda biba. Dushingiye ku buryo amateleviziyo menshi avuga ukuntu noheri yijihijwe. Reka dutekereze neza yuko wenda bishoboka ko mu nzu z'abantu haba harimo icumbi. Ariko hari ikintu cyabaye muri iyi minsi, nuko abantu bamuhaye icumbi mu nzu barimwima mu mitima. Ubu noneho version iriho ntabwo ari iyo gutuma izina rya Yesu ritavugwa, ni izina ryahindutse izina ry'ibirori, ariko ntiryahinduka izina ry'ubuzima. Ni izina ryahindutse izina rya Yesu ryahindutse adrese umuntu ashobora kwitwa umukristo, ariko kuba umukristo bikagorana. Abantu ubu ngubu bimye Kristo umwanya mu mitima, bawumuha mu magambo gusa. Amagambo y'abantu yuzuye Kristo, ariko ubuzima bwabo bwaramubuze. Yesu yarantangaje cyane, ijambo ry'Imana riratangaje. Natangajwe n'ukuntu Imana ikomeye isumba byose yemeye gukwirwa mu muvure. Birantangaza cyane uburyo umuremyi w'isi n'ijuru yaje agakwirwa mu muvure w'inka, bakamworosa utwenda tw'impinja, ubuzima bwe agasa
nkaha butangiriye aho ngaho hano ku isi abutangira ari ubuzima bworoheje cyane. Reka nkubwire mwene data, Imana irakomeye, Imana irahambaye, Imana iratangaje, Imana ni ukuri n'Imana ikomeye. Ariko ikintu iri jambo ryanyigishije ni ukuntu ijya aho uyishyize. Nubwo ikomeye, nubwo ihambaye, nubwo ari Imana itangaje, ariko ijya hahandi wayishyize. Ingana nk'uko uyitekereza mu buzima bwawe. Ukuntu uyizera niko ikora. Ikubera ukuntu uyifite mu buzima bwawe. Ikubera ukuntu wayakiriye. Ikubera ukuntu uyibona. Nta gifosing, nta gitugu igira. Ni ukuri pe. Uwiteka Imana ikomeye yemeye kuza mu muvure. Uyu munsi wa none abantu bayishyize mu minsi mikuru ntiyaburana, kuko niho hantu bayiboneye icumbi. Bayiboneye icumbi mu minsi mikuru, babura icumbi mu mitima yabo. Ubuzima bwabo ntago bwahindutse, ubuzima bwabo ntago ari ubuzima buhamya Imana, ariko ni ubuzima bushobora guhamya Noheli. Ni ubuzima kuri Noheli bashobora kugura n'ibyo batajyaga bagura. Ndagira ngo utekereze mwene data, tudatinze ushaka umwanya washyizemo Kristo, ushaka umwanya umwakira wamushyizehe. Ni irihe cumbi wamuhaye? Ndashaka kumfasha gutekereza icumbi wahaye Kristo igihe wamwakiraga. Ese iyo utekereje usanga waramutuje? Benshi bamutuje mu bwenge bwabo bananirwa kumwumva. Si uko yananiwe no kujyamo, ahubwo bananiwe kumwumva, bananiwe kubitekereza ngo babyumve, kuko ibyo akora uko ameze birenze ibitekerezo by'umuntu. Imbaraga ze, urukundo rwe, ubuntu bwe birarenze, birenze uko abantu bashobora kubitekereza. Ndashaka ngo utekereze neza ahantu wamwakiriye mushyira. Ese arahari? Ari mu buzima bwawe cyangwa ari mu birori? Ubutumwa ushatse mu buzima bwawe twamubona, cyangwa wamutuje mu birori, wamutuje mu bintu bisanzwe, wamutuje ku itariki 25 z'ukwa 12. Kristo arimo mu buzima bwawe. Ndagira ngo ubitekereze neza. Nusanga Yesu Kristo atari mu buzima bwawe, usengane nanjye iri sengesho. Uvuga uti, Mwami Yesu, ndakwakiriye ngo umbere umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye kuva none kugeza iteka ryose. Amen. Mwene data, niba ukoze iri sengesho ubikuye ku mutima, twizeye neza tudashidikanya yuko ubwami bw'Imana uri muri wowe. Twizeye neza tudashidikanya kuri umwe mu bagize umuryango w'Imana. Ushaka itorero rishobora kugufasha gukomeza kumenya byinshi no gukura mu buzima bunejeje Imana. Imana iguhe umugisha. Mwene data, ushobora kuba waramwakiriye ariko waramutuje ahantu hatariho. Waramushyize mu bwenge, waramushyize mu minsi mikuru n'ibirori. Nawe ndagira ngo dusengane. Reka dusengane. Mwami Yesu, turagushimiye. Warakoze gufata icyemezo cyo kubana n'ubwoko bwawe, cyo kubana n'umuntu wakunze. Ariko ahantu twagutuje, ahantu twaguhaye, ahantu twakwakiriye mu buzima bwacu haratandukanye. Ndagira ngo ugendane na mwene data ahantu yagutuje, ahantu yakubesheje mwami, ahantu yakwakiriye mwami w'abami. Reka habe ahantu mwami Imana ushobora gukorera, ahantu ushobora kwigaragariza. Turasaba kugira ngo agutunge mu buzima bwe, akubone mu buzima bwe, icyakora cyose akubone mwami Imana. Reka mwami Imana ubuzima bwe bwuzure wowe. Ntube umunsi wo kujya gusenga gusa, ntube umunsi ari ku rusengero gusa, ahubwo ube nawe mu buzima bwe bwose, mu rugo, mu nzira, mu kazi, n'ahariho hose. Reka data mwiza,
dukomeze kukubona mwami Imana twese tukubone mu buzima bwacu atari mu magambo yacu gusa iryo niryo sengesho ryacu iyo niyo noheri nziza twifuza dusenze twizeye izina ryawe Yesu Kristo amen mwene data ugize neza cyane wagize neza kubana natwe wagize neza gufata umwanya wawe ukabana natwe ibintu turi kwigira kuri noheri y'i Bethlehem ndatekereza ko bigira ikintu byigisha ubuzima bwacu n'uburyo twizihiza noheri uyu munsi komeza ugira ibihe byiza natwe tukwifurije noheri nziza y'ubuzima irenze umunsi mukuru imana iguhe umugisha niba wumvishije ufashijwe n'inyigisho ndagira ngo udufashe gusakaza ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo ukora share na subscribe imana iguhe umugisha urakoze cyane